Leonze kamarade uko ari 11 iyo baza kumvikana bakagenda basimburana ku butegetsi uko bari barasezeranye n'ubu baba bakiyobora igihugu cy'u Rwanda. Waruziko se Leonze kamarade bahiritse Kayibanda ku butegetsi bakanamufunga bari basanzwe ari inshuti ze magara. Ese ubundi Leonze kamarade di 5 juillet ni bande, ni bantu ki, ni be bintu bidasanzwe bazwiho? Uko ngiye kubavuga ni nako bakurikiranaga mu kugira imbaraga. Ni itsinda ryarimo General Major Habyarimana Juvenal wari Minisitiri w'Ingabo na Polisi akaba n'umugaba mukuru w'ingabo, Lieutenant Colonel Kanyarengwe Alexis wayoboraga seminari nto ya Nyundo, Majoro Nsekarije Aloyizi waje kuba Minisitiri w'Uburezi, Majoro Benda Sabe wayoboraga ikigo cya Kankigali, Majoro Ruhashya Epimake, Majoro Gahimano Fabie wayoboraga ishuri ry'abaofisiye ry'Ikigali, Majoro Jean Pomuseni Munyandekwe, Majoro Sero Bugarora, Majoro Buregia Bonaventure, Majoro Ntibitura Bonaventure na Majoro Simba Aloyizi. Ibi ni byahishwe. Uyu munsi muri gahunda ibyahishwe, gahunda y'Intsinzi TV ibagezaho ibyegeranyo bivuga ku mateka y'igihugu cyacu. Turabagezaho bimwe mu bintu bidasanzwe byaranze Leonze kamarade di 5 juillet 1973. Muri kumwe nk'uko bisanzwe nanjye Prudence Nsengumukiza. Mbere yo kujya ku byaranze Leonze kamarade, ndabanza nk'incamake y'ubuzima bw'igihugu cy'u Rwanda. Igihugu kitagiraga igisirikari cyaje kurema igisirikari, wavuga yuko ariho havukiye Leonze kamarade. Mwaka 1990 nibwo umwami Musinga yakira abapadiri b'abazungu bari baje mu butumwa bwo kubwiriza abanyarwanda bagahinduka bakamenya Imana idusenga muri iyi minsi ya none. Aba bagize uruhare rukomeye mu mihindagurikire y'ubutegetsi mu Rwanda. Mu mwaka 1919 abakoloni b'Abadage batsinzwe intambara ya mbere y'isi yose, banyaga ibihugu byose bakoronizaga muri Afrika harimo n'u Rwanda. Mu 1923 nibwo umuryango w'abibumbye icyo gihe witwaga Ligue des Nations yaje guhindura inyito ikaba Organisation des Nations Unies ONU. Yubu yahaye Ububiligi, u Rwanda n'u Burundi nk'indagizo, aribyo bise mu Gifaransa territoire sous tutelle. Aba barikiye umwami ku ngoma ariko bakajya bamuha amabwiriza yo gukurikiza. Mu 1931 Ababiligi bavanye umwami Musinga ku ngoma ahungira ikamembe ku mupaka w'u Rwanda na Congo, birangira aciriwe Imoba muri Kivu ya Majyepfo aho yaje no kugwa. Musinga utaremeraga kuyoboka Imana y'ahandi yasimbujwe umuhungu we Rudahigwa wari wemeye no kubatizwa. Rudahigwa abazungu bari baramuteguye hakiri kare cyane kuko yarirangije amashuri mu rwungi rw'amashuri rwa Butare, asigaye ari umwanditsi wa se. Umubatizo wa Rudahigwa abatizwa nawo ntusanzwe, yawigiye imyaka 12 abandi bawigira imyaka 3 cyangwa 4. Ibi byari kugira ngo abazungu babanze barebe niba koko umuryango w'ibwami waremeye kuyoboka Imana. Ahamaze kubatirizwa yahawe amazina ya Charles Leon Pierre, amazina asobanuye byinshi na tuzagaruka mu biganiro byacu biri imbere. Ubwo butegetsi bw'Ababiligi nibwo bwatanze indangamuntu zanditsemo amoko twa Hutu Tutsi hari mu mwaka 1935. Mu mwaka 1952 umuryango w'abibumbye wasabye umwami Rudahigwa ko hakongerwa umubare w'abahutu mu nzego z'ubutegetsi. Ibi Rudahigwa yarabikoze. Mu 1954 Rudahigwa yaciye ubuhake bwagaragaraga nk'ubucakara kuri bamwe. Mu 1955 Ububiligi bwohereje Jean Paul Arua aba guverineri wa Rwanda Urundi. Rudahigwa yatangiye gusaba ubwigenge budacagase ubukoloni bw'Ababiligi bugahagarikwa mu Rwanda. Ni no muri uwo mwaka Vatikani yohereje umusuwisi Musenyeri André Perrodet ayobora idini gatolika mu Rwanda. Uyu nawe agarukwaho mu mpinduka z'ubutegetsi zagiye ziba mu Rwanda. Tutagiye kure mu 1957 Musenyeri Perrodet na Jean Paul Arua bifashishije kandi bashyigikira Grégoire Kayibanda asohora inyandiko yise Hutu Manifesto. Ni inyandiko yasabaga ko ubutegetsi buhabwa abahutu kubwe ngo bari rubanda nyamwinshi. Bakunzi b'ikiganiro ibyahishwe ku Ntsinzi TV, mbere gato yo kugera ku nkuru nyirizina ya Leonze kamarade di 5 juillet, twabibutsa ko mu 1959 imibanire hagati ya Kiliziya Gatolika, Ububiligi n'umwami yari yifashe nabi cyane. Rudahigwa yapfiriye Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi mu buryo butasobanutse, nabwo na ku mwami ntapfa ahubwo aratanga. Iki gihe ngo Ababiligi nibo babigizemo uruhare. Akimara gutanga yasimbuwe na murumuna we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa.
nawe ngo yarazi neza ko atazasubira ku ngoma. Ibi byabaye ubwo yari yitabiriye inama yo kujya gushaka amaboko yo kugera ku bwigenge mu gihugu cya Congo. Mu birori byari byahabereye byari byanitabiriye n'umwami Bodowe wo mu gihugu cy'Ububiligi. Bo mva mu Rwanda asabye le gouverneur général Harua yuko ngiye kureba le secrétaire général d'Agamoshot Kishasa. Aremera ndagenda ngezeyo mbona na secrétaire. Mu gihe ngiye kugaruka numva radio ngo kuvuvu umwami Kigeli azongera gusubira mu Rwanda. Turi mu mwaka w'1959 wabayemo byinshi ku Rwanda, iyicwa, itwikirwa n'irukanwa ry'Abatutsi. Nibwo itsinda ry'Ababiligi ryariyowe na Colonel Guy Legiste ryatangiye gushaka uburyo Abahutu bafata ubutegetsi. Colonel Guy Legiste wahawe misiyo yo gushyira ubuyobozi mu biganza by'Abahutu yatangiye gutegura igisirikare cyari kirimo Abahutu ku bwiganze ngo bazashobore kurinda iyo mpinduramatwara yari igiye kubaho. Ahanagira ngo nkubwire ko mbere y'1959 u Rwanda rutagiraga igisirikare kigezweho ikituzi, ahubwo abasirikare bari mu Rwanda icyo gihe n'Ababiligi n'abandi bavaga mu gihugu cya Congo. Mu gitabo cya Colonel Guy Legiste yise Mission au Rwanda nawe yabigarutseho. Muri iki gitabo yagiraga ati tujya gushyiraho ba ofisiye mu ngabo no muri polisi twarerebye dusanga nidushyiraho ingabo zidakomoka mu majyaruguru y'u Rwanda byari gukubita hasi impinduramatwara twaharaniye. Aha impamvu ashakaga ingabo na polisi bavuye mu majyaruguru y'u Rwanda ngo nuko ariho honyine hari abantu bafite ibizigira bakaba Bahutu batavangiye kubera ko agace katakunze gushyingiranwa n'Abatutsi. Gusa nanone ubwo baremaga igisirikare gishya banze no kubikabya kugira ngo bitagaragarira buri wese ko hajemo kubogama, bashyiramo Umututsi umwe muri iki gisirikare ni Epimaque Ruhashya. Ku bijyanye n'uturere naho bafashe Jean Pomusene Munyandekwe wakomokaga muri Gitarama na Aloyizi Simba wakomokaga ku Gikongoro babashyira muri iki gisirikare kugira ngo bitagaragaza yuko cyariwe n'abakomoka mu majyaruguru y'u Rwanda Ruhengeri na Gisenyi na Byumba. Umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa ngo yibwiriwe ubwe na Colonel Guy Legiste ko yaje mu Rwanda azanwe no gukuraho ubutegetsi bw'Abatutsi n'ingoma ya cyami muri rusange. Ati mwami naje muri mission yo gukuraho Abatutsi ngashyira kuri pouvoir Abahutu atubimenye. Hanyuma arambwira Colonel ati bo mu gihe mu guverinema izambwira ngo noneho kuri pouvoir subizaho Abatutsi ati icyo gihe nzakwemvita dufate invdis. Mu gihe 1959 hateguwe amatora, Intsinzi yegukanwa n'ishyaka rya Kayibanda Gregoire ariryo Parme Hutu yagizwe minisitiri w'intebe. Mu gihe 1960 Ababiligi bafashe icyemezo ku butegetsi bw'umwami burangira. Icyo gihe by'agateganyo mbonye umutwa wa perezida w'u Rwanda ariko hari hatarashyirwaho guverinoma yigenga. Mbonye umutwa yari yarahoze ari sushefu kundiza ku bw'umwami Rudahigwa. Nyuma habayeho amatora kugira ngo bitagaragara ko ubutegetsi bw'umwami bwahiritswe. Parme Hutu niyo yatsinze amatora y'abagize inteko nshingamategeko. Nyuma hashyizweho perezida mushya Gregoire Kayibanda. Tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 1962 nibwo u Rwanda rwahawe ubwigenge n'Ububiligi. Aha ndavuga ubwigenge busesuye. Gregoire Kayibanda akomeza kuyobora igihugu cy'u Rwanda aho bamwe bamufataga nk'umucunguzi avugirwa ibisigo n'ibisingizo henshi mu gihugu. Wowe uduteze amatwi wakwibaza uti ese le 11 kamahade twababwiye baje muri iyi nkubiri ryari? Amateka burya biba byiza kubanza gusobanura neza aho ibintu byatangiriye n'iherezo ryabyo. Ntuze kurambirwa muri iki cyegeranyo kivuga kuri le 11 kamahade uraza kumvamo byinshi kuri bo. Ese ni bantu ki? Ese ni ibihe bintu bidasanzwe bazwiho mu mateka yabo? Perezida Kayibanda ngo yari yarashyize icyizere cyose kuri Colonel Legiste atangira kujya apinga abandi bategetsi b'Ababiligi barimo na Guverineri Harua. Uretse kuba yari yarize mu mashuri y'abapadiri yabonye n'amahugurwa atandukanye amutegurira kuyobora igihugu mu gihugu cy'Ububiligi ubwo ari umwanditsi mukuru wa kinyamateka. Mu gihumbi 1963 bamwe mu Batutsi bari barahunze igihugu bameneshejwe batangije ibitero by'inyenzi bashaka kurwanya Kayibanda Gregoire. Aha ariko bakubiswe inshuro n'igisirikare cyari kimaze gushingwa cyarimo le 11 kamarade. Igisirikare cyari kiganjemo le 11 kamarade ahari n'abavuga yuko nyakwigendera Colonel Ruhashya Epimaque wari Umututsi aha yakuye amanota menshi cyane
kuko yashije bikomeye cyane ibitero by'inyenzi. Abo wakwita ko ari bene wabo bari bateye ntigeze batera ingabo mu bitugu, ahubwo yarabarwanyije karahava. Aha rero ngo Colonel Epimaque Ruhashya yahabonye amanota menshi atangira guhinduka umwizerwa w'imbere muri le 11 camarade. Igihugu cy'u Rwanda cyari mu bihe bidasanzwe. Bamwe mu bari bateye icyo gihe nabo bashyigikiye ibitero by'inyenzi barafashwe baricwa, abandi barafungwa. Aho umunyamakuru w'Umubiligi yabajije umwe mu bari bafashwe icyo gihe niba ntabwo bafite, undi nawe aramusubiza ati ubwoba bw'iki, ntabwo bafite, niba ari ugupfa ngomba gupfa. Vous êtes Tutsi? Si, si, je le suis. Unariste? Si. Et maintenant, est-ce que vous avez peur? De quoi? De la population, du jugement, peur d'être tué? Si, la, si c'est la mort, je dois mourir. Si ce n'est pas la mort, enfin. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu na gatanu, Kayibanda yarongeye atorerwa kuba umukuru w'igihugu kuri manda ya kabiri. Naho Habyarimana agirwa minisitiri w'ingabo, umuyobozi wa polisi n'umugaba mukuru w'ingabo. Mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda, Parmehutu yahinduriwe izina iba MDL Parmehutu. Kayibanda yarongeye ariyamamaza atorerwa manda y'indi y'imyaka ine yo kongera kuyobora igihugu. Iyo yari ibaye manda ya gatatu ari ku butegetsi, Kayibanda ndetse ubwo manda ye yari igiye kurangira ngo yashatse guhindura itegeko nshinga kugira ngo azabashe kwiyamamariza manda ya kane. Ibitaragaragaye neza mu maso ya le 11 camarade batangira kumwanga urunuka. Hagati y'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu n'icyenda n'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, ubwicanyi bwakorwaga Abatutsi bwarushijeho kwiyongera mu gihugu. Barahohoterwa karahava, haba mu mashuri no mu kazi. Ibi ngo byanatizwaga umurindi n'itsinda rya le 11 camarade bifuzaga kugaragaza ko Kayibanda ari kuyobora igihugu nabi. Iturufu rero kuri bo yagomba kugaragaza ko Kayibanda igihugu cyamunaniye, igihugu kitari ku murongo, bagashaka impamvu yo kumukura ku butegetsi. Havuzwe byinshi muri uyu mugambi wo guhirika Kayibanda ku butegetsi. Igihe kimwe hari ku isabukuru ya 11 yo kwizihiza umunsi w'ubwigenge mu Rwanda, ubwo Kayibanda yari ari Nyamirambo nk'undi mukuru wese w'igihugu, ari kugeza ijambo ku baturage bamuzimirijeho mikoro. Ibi byose bivugwa ko byari byapanzwe na le 11 camarade bashaka gufata ubutegetsi icyo gihe, dore ko abo bose bari abasirikari. Kayibanda nawe ngo ahise arakara cyane icyo gihe bari Nyamirambo, aravuga ati numvishe ko hari n'abashaka kumirika ku butegetsi, hari abashaka gukora kudeta, ngaho nibaze bayikore. Ngo Kayibanda yari abizi neza ko ataragifite amaboko, yasaga nk'usigaye wenyine. Nyuma y'iminsi ine gusa, mu ijoro rishyira ku wa gatanu Nyakanga igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, Kayibanda yavanwe ku butegetsi mu buryo bwasaga n'ubwanogejwe bifatika. Abasirikare baramugose baramushimuta, avanwa Kigali bajya kumufungira irwerere muri komine Cyeru, aha hahoze ari muri perefegitura ya Ruhengeri. Aha hari mu ishuri ryigisha ibijyanye n'ubuhinzi icyo gihe. Inzu yafungiwemo yari gutswe n'abasirikare 15 ndetse nta n'uburenganzira afite bwo gusurwa n'undi wari we wese. Mu mfungwa zose zari zihafungiye yari yajyanwe ari kumwe n'umugore we Verediana Mukagatare. Uyu mugore we ndetse bivugwa yuko mu ijoro yaba yaraciye muri humye abari bashinzwe umutekano agatoroka, gusa nyuma ngo baje kongera kumufata bamufatira hagati ya Rulindo na Shyorongi, aho basanze yananiwe kugenda. Ngo yari yabyimbye ibirenge kubera gukora urugendo rurerure. Namwe mwibaze kuviye mu majyaruguru hafi y'umupaka w'u Rwanda na Uganda za Burera ukagira hafi ya Kigali, rwari urugendo rurerure, rwari urugendo rumeze nk'iyimuka Misiri. Mu mpera z'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, Habyarimana yohereje irwerere wari umuyobozi mukuru w'inama y'abaminisitiri Colonel Elisa Gatwa ngo abwire Kayibanda kutiyumva nk'imfungwa ko kandi igihe kizagira bakaganira. Icyakora tariki ya kane Gashyantare igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na kane, Kayibanda yagejejwe imbere y'urukiko kwa 26 Kamena, akatirwa igifungo cyo kwicwa we na bagenzi be bari bari kumwe batandatu. Gusa igihano cyaje guhinduka gihindurwa gufungwa burundu, akomeza gufungirwa irwerere. Ahakurwa kwa 11 Nzeri igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na kane, ajyanwa mu rugo rwe ruri Ikavumu mu murenge wa Nyamabuye, akarere ka Muhanga, hafi y'icyicaro cya diyosezi ya Kabgayi. Iyi ni inzu iri hafi y'umuhanda neza, abaca kuri uyu muhanda mukunze kuhabona bahita kwa Kayibanda. Nyuma y'amezi abiri umugore we witwa Mukagatare Vrediana yitabye Imana. Ngo ibikundanye birajyana, nyuma y'imyaka ibiri ahagana saa kumi za mu gitondo ku itariki ya 15 Kuboza mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu,
nibwo Kayibanda ashizemo mwuka ari kumwe n'umwana we w'imfura witwa Kayibanda Pio. Bivugwa ko yapfuye nyuma yo kwicishwa inzara. Abandi bakavuga ko Kayibanda yahabwaga uburozi mu ifunguro yafataga buri munsi, uburozi bwari bwaguzwe mu gihugu cy'Ubushinwa. Burya ngo isi ntigira inyiturano. Ibyo yabikorewe n'uwari inshuti ye magara Habyarimana Juvenal. Uyu ngo irana namubyaye muri batisimu. Byumvikana haneza ko Kayibanda Gregoire yari umubyeyi wa batisimu wa Habyarimana Juvenal utaramwihanganiye, akamukura ku mata akanamwambura ubuzima. Nguko ukore onze kamahade bakize ku iherezo ubutegetsi bwa Kayibanda. Ese ubundi re onze kamahade di 5 juillet ni bande, ni bantu ki, ni be bintu bidasanzwe bazwiho? Ibi ni byahishwe. Uyu munsi twahisemo kukubwira ku bagabo 11 wavuga ko ari abasirikare bakuru ba mbere u Rwanda rwagize. Uko ngiye kubavuga ni nako bakurikiranaga mu kugira imbaraga. Ni itsinda ryarimo General Major Habyarimana Juvenal wari Minisitiri w'Ingabo na Polisi, akaba n'umugaba mukuru w'Ingabo, Lieutenant Colonel Kanyarengwe Alexis wayoboraga seminari nto ya Nyundo, Major Nsekarije Aloyzi waje kuba Minisitiri w'Uburezi, Major Benda Sabe wayoboraga ikigo cya Kankigali, Major Ruhashya Epimake, Major Gahimano Fabien wayoboraga ishuri ry'abaofisiye ry'Ikigali, Major Jean Pomuseni Munyandekwe, Major Sero Bugarora, Major Buregia Bonaventure, Major Ntibitura Bonaventure na Major Simba Aloyzi. Hari byinshi bidasanzwe bazwiho. Habyarimana Juvenal ni ufite nimero ya mbere mu gisirikare cya EGSFAR. Uyu wari umuhanga mu gisirikare kurusha abandi bo mu rungano rwe. Yagiye mu gisirikare nyuma yo guca mu seminari nto ya Nyundo. Nyuma yo kuva mu seminari nto ya Nyundo yakomereje mu gihugu cya Kongo kujya kwiga ibijyanye n'ubuvuzi, ariko ntiyarangije amashuri yahisemo kwigira mu gisirikare. Ngo mbere y'uko kudeta iba yamagaye Kanyarengwe wari ku Nyundo icyo gihe, amubwira ko bagiye gufata ubutegetsi kandi ko azayobora manda y'imyaka 4 agahita harira Alexis Kanyarengwe nawe akayobora indi manda, agaharira abandi bakagenda bakurikirana uko basumbanaga mu mbaraga. Iki gihe ndetse bivugwa ko Kanyarengwe wari ku Nyundo muri iryo joro rya kudeta ngo yahawe indege ya kajugujugu ngo imuzane i Kigali ubwo bakiraga uwo mugambi mu bikorwa. Habyarimana iryari isezerano ryo gusimburana ku butegetsi uko ari 11 buri wese umuhaye manda y'imyaka 4. Habyarimana ntiyubahirije isezerano bari bagiranye. Iryari isezerano ryarishwe biba impamvu yo kutumvikana kwa hato na hato. Uyu bimwe mu byo yarazwiho ni uko ubwo yarashinzwe ubutasi mu gihugu ngo yajyaga azenguruka igihugu cyose akoresheje imodoka ya Benzi. Ibi ngo yabikoraga kugira ngo amenyamakuru yiriwe ku mipaka y'igihugu cy'u Rwanda, ubwo ni ukuvuga ku mupaka wa Kagitumba na Cyanika kuri Uganda, uwa Rusizi, Bugarama na Gisenyi kuri Kongo, Akanyaru na Bugesera ku Burundi na Rusumo kuri Tanzania. Ibi ngo yabikoraga byibuze buri cyumweru mu gihe cya weekend. Impamvu ngo yizeraga abantu gake, icyo yitaga amakuru yizewe nayo yabaga yifitiye ku giti cye. Lieutenant Colonel Kanyarengwe Alexis abo twaganiriye bantangarije ko Kanyarengwe yavuzwe ibikorwa bitari byiza mu gihe cya Repubulika ya mbere. Yari yararahiye aratsiratiza avuga yuko atazavugana n'umututsi ataramira umusatsi. Ahanga inyenzi zirwana n'inzira bwoba 1937 ngo zamufashe mpiri zimukurura hasi ari nako zimupfura umusatsi. Yaje kunaniranwa na Habyarimana Juvenal. Aha rero nabirikanira ko politiki nta nshuti igira, nta n'umwanzi igira. Ubwo ari hatangiye inzira y'ibiganiro hagati y'inkotanyi ndetse na leta ya Habyarimana, Kanyarengwe yazaga muri ibi biganiro ari ku bayobozi ku ruhande rw'inkotanyi. Umunyamakuru igihe kimwe aramubonye aramubaza ati si Kanyarengwe kwavuze yuko uzashyikirana n'umututsi ari uko ameze umusatsi? Ubu umusatsi wavugaga se warameze? Kanyarengwe ngo yarakebutse areba umunyamakuru mu maso aramusubiza ati umusatsi wameze ku mutima. Kanyarengwe yitabye Imana mu mwaka 2006 azize uburwayi busanzwe agwa mu mujyi wa Kigali. Lieutenant Colonel Aloys Nsekarije uyu yari umwe mu bari bafite ifaranga mu gihe cye, kuko yari bavuga yuko yagize gutumiza inshuti ze ubwo yari ageze kuri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda yakoreshwaga icyo gihe mu myaka y'1978. Aya yari amafaranga menshi, yigeze no kuba Minisitiri w'Uburezi mu gihugu. Ikindi ngo yagiraga abagore benshi. Uyu ni se wa Mitsindo Fidel wigeze kuba senateur akaba na prefe wa Gisenyi.
Sekarije Aloyizi nawe yarapfuye ntabwo akibaho. Ku mwanya wa kane hari Colonel Sabe Benda yakomokaga mu cyahoze ari Ruhengeri. Lieutenant Colonel Benda Sabe uyu nta mateka menshi yagize muri MRND. Hazamo kandi Major Selo Bugaloha umwe mu bayoboye igisirikare cya XFAR akagenzura ko nta mututsi winjiramo. Harimo Major Ruhashya Epimake umututsi rukumbi warwanije Inyenzi. Epimake Ruhashya ubwo hatangwaga itangazo ry'abifuza kujya mu gisirikare ngo yari umunyeshuri mu rwungi rw'amashuri rwa Butare. Inzozi ze ngo zarukuzibera umuhinzi mworozi, gusa byaje kurangira agiye mu gisirikare. Ruhashya yaguye mu gihugu cy'Ububiligi azize uburwayi. Abandi muri 11 kamahade ni Major Buregiya Bonaventure wari ko nta byinshi yavuzweho cyane bihambaye. Major Gahimano Fabien wavaga mu cyahoze ari Ruhengeri nawe uretse kuba yaravuzwe muri 11 Bahiritse Kayibanda nta handi yongeye kumenyekana cyane. Harimo kandi Major Munyandekwe ni Pomusene wavaga mu cyahoze ari Gitarama, mu gihe abandi benshi bavaga muri prefecture za Ruhengeri Byumba na Gisenyi. Uyu ari mu bataravaga muri izo prefecture. Harimo kandi Major Bonaventure Ntibitura wavaga mu cyahoze ari Ruhengeri kimwe n'abazi nawe Major Bonaventure Buregeya wakomokaga mu cyahoze ari Gisenyi akaba yari mu bashinzwe ubutasi icyo gihe. Undi ni Colonel Simba Aloyizi ukomoka ku Gikongoro uyu umwe muri 11 kamahade n'uwo bakiriho. Colonel Simba Aloyizi yavuze tariki ya 28 Ukuboza 1938 mu cyahoze ari komini ya Musebeya hakaba hari muri prefecture ya Gikongoro ubu akaba ari mu ntara y'Amajyepfo. Colonel Simba Aloyizi yabaye mu ofisiye mukuru officier superieur mu ngabo za president Habyarimana Juvenal. Colonel Simba Aloyizi yari yarize mu seminari nto yo kunyundo mu gihe kimwe na Habyarimana n'abantu ngo bari bazaranye bidasanzwe ndetse ngo bari n'inshuti magara. Ibi ni ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV. Mu byahishwe bindi kuri iri tsinda we nubwo atarari mu bari bagize iri tsinda ariko yabafashe kunoza umugambi neza ugera ku ntego zawo ni Colonel Theoneste Rizinde. Uyu yari maneka icyo gihe yarazwe gukunda abagore cyane. Aya makuru ariko sinza kuyavugaho byinshi kubera ubuzima bwite bwabo yerekeyeho. Bivugwa ko igihe kimwe mu cyahoze ari Butare Rizinde ngo yabengutse umugore w'umututsikazi wari wararongoye n'umuzungu ngo yabonye bigoye ko yamugeraho maze niko gushaka uko yikiza umugabo we. Rizinde ngo yahimbiye uwo muzungu amakosa maze amuha amasaha 48 kuba yavuye ku butaka bw'u Rwanda. Uyu muzungu yagiye iwabo mu gihugu cy'Ububiligi ahambirijwe na Rizinde maze nyuma yigarurira bwiza bwe baza no kubyara n'abana batandukanye. N'ubu uyu muryango nahisemo gutsinda simvuga ibyabo byinshi uracyaba mu mujyi wa Butare. Ibi ni ibyahishwe ku Ntsinzi TV aho twari twabahitiyemo kubaganiriza ku bintu bidasanzwe byagiye biranga le 11 kamahade du 5 juillet. Kora subscribe ujye ubona ibyahishwe ku Ntsinzi TV kuri telefone yawe ndetse no kuri computer yawe. Ndagushimiye wowe nshuti y'akadasohoka dukomeje kubana. Gahunda y'ibyahishwe naho ubutaha nitwa Prudence Nsengumukiza.